Ikindi kintu Nyirarunyonga yakoze cyerekana imiterere ye nuko ngubwo hari umushumba wari uje kumuragirira igisigati, ubwo Nyirarunyonga amubonye ngo ajye gufata inkoni ngo amukubite kuko arazi no kurwana. Ubwo ako kanya umushumba abonye Nyirarunyonga uburakari afite, ahita yibuka ibyo Nyirarunyonga akunda cyane. Ubwo umushumba aryamagaramye kurya kera nta myenda yabagaho, ubwo Nyirarunyonga akubise ijisho kuri wa mushumba aho agaramye ahita ashira uburakari yari azanye bwo kumukubita. Birumvikana ukuntu yatangiye kwisetsa. Ubwo aratuza ngo ari nako irari rye ryahitaga rizamuka ngo ahita yivugisha ati, bamwe basakuriza nini itoraguriye hari urubanza rwayo. Ubwo aragenda yegereza wa mushumba yitoraguriye ashira uburakari atyo. Nubwo kandi Nyirarunyonga avugwaho ibi byose byari bihabanye n'imibereho y'umugore w'icyo gihe, ibindi bitekerezo bimwerekeyeho bivuga ko ubusanzwe ari umukecuru w'umukungukazi ukize ku myaka ndetse no ku matungo. Kuri ubu rero nubwo usanga insigamigani yakomotse kuri uwo Nyirarunyonga ikoreshwa cyane igaragaza ubushobozi bw'abagabo imbere y'abagore, abo bagore nabo bamenye ubushobozi bwabo kandi mu burenganzira n'ubwumvikane bwabo. Kuri ubu nabo icyo bemeje bashirwa bakigezeho. Uruhare ntabwo rukiri urw'abagabo gusa